This is B2 TV Show. Ibintu byakomeye, ariko reka dutangire rero tubaha ikaze, tubereke ukuntu kuva ejo ku itariki ya 5, kuva ejo ku itariki ya 5, ejo hari ku cyumweru rero, kugeza uyu munsi ku wa mbere, ibintu ntabwo byoroshye. Snow yakaze ubu ngubu. Reba nawe, reba, urabona ubu dutangiye akazi rero, ubu biba byashyushye. Ni ukuvuga ngo tugiye kugenda tubikuraho. Aha hantu kuvuga ngo imihanda yose yuzuye abantu, ibi amakampani yatanze amakonji. Iyi niyo snow ya mbere kuva muri 2021 iguye ari nyinshi cyane, kuko baba batanze amatangazo bagenda bavuga bati ibintu ntabwo byoroshye, ni ukuvuga ngo nta kazi gahari. Nawe urebe ukuntu iba ingana, urimo kubibona ukuntu ari nyinshi. Nyinshi cyane. Nyinshi rero. Nyinshi cyane ku buryo kubona inzira ni affaire, kubona inzira ntabwo byoroshye, ariko nyine murimo kubibona, abantu bose baba barimo kugenda bakuraho amasnow nyine. Ibintu ntabwo aba ari weho wenyine gusa, ntabwo biba ari weho wenyine gusa, ni ahantu hose. Ngira ngo murimo kuhabona, ahantu hose harasa nkaho ntabwo ushobora kubona niba ari umuhanda cyangwa ari iki. Ngira ngo mu kanya ndabatembereza mbereke n'imodoka ukuntu bigiye bimeze hejuru, utabashije gukora rero aho uca. Aka ni akayira ndimo gukora k'imbere y'umuryango, urabona ntiwamenya ngo inzira iri hehe, jardin ni iyihe? Ibintu byose ntabwo wamenya ngo bimeze gute. Aha ngaha ubwo nari nyereye, nari ngiye muri jardin. Kaba kanyerera nubwo ukabona kameze nk'ifu, ariko buriya mu kanya karuma gahite kamera nk'urubura nyine, ugire ngo ni idongo. Urabona aya ni amatara amurika nijoro, ariko ntiwapfa kuribona, ariko nanjye mpfuye kurishyiraho mbonye. Inzira ni affaire kugira ngo uzamenye ngo do n'iri ni itara ryabigendeyemo, dore nk'ubu do rishingutsemo, ntago waribona. Kugira ngo uzamenye inzira rero amatara arimo ni affaire, ariko ubu ndayabonye. Noneho ni ukugira gutya nkagira na gutya, ubu ngiye kugenda nkora akantu kanzizinya gusa. Akantu gatoya ngenda nkora kuko ntabwo wabivamo. Ntabwo wabivamo kabisa. Aha n'iri ngiri nari ndirenduye kubera iki? Ntabwo ushobora gupfa kumenya ngo inzira ni iyihe. Bakunzi rero ba B2 TV, ibintu ntabwo biba byoroshye, ya ukugenda nyine umuntu arwaza arwaza, ariko iyi snow ni akaga. Kuvuga naraye nyijemo ahantu h'iminota 12, ariko ntakubeshye, narindi muri Mana mfasha, narindi muri Mana mfasha mu ma saa 3 z'ijoro. Imodoka yikaragaga ukavuga uti noneho utiranjyanye kabisa. Uti iyi ngiyi iranjyanye nta kundi. Aha, iri ngiri ubwo birarangiye, nta nubwo wabona ukuntu wongera kurishyiramo, ukandishyira aha hejuru. Aha, ubwo rero aya matara ya Christmas yo ntacyo akivuze, ni ugukuramo umugozi. Aya yari amatara ya Christmas. Noneho aha ngaha kubera ko iba yagiye ku nzu rero, uragerageza ukayimanuraho hasi. Ukayimanura hasi ho gatoya, noneho abantu bavuga rero ngo snow ngo ni mbi, ntabwo ari mbi dapuretu, ntabwo ari mbi, gusa nuko iyo yaguye ari nyinshi nta kazi kaba gahari. Ariko nagira ngo nkubwire ko snow yo ubundi si mbi, ntabwo ari mbi rwose. Ntabwo ari mbi. Ntabwo ari mbi kabisa. Inshuti bakunzi ba B2 TV rero, ni akazi, ni agasiporo ka mu gitondo, ariko tuba tukarimo neza cyane, nako kaba gakenewe. Umuntu rero umuntu arihandagaje arambwira ati se kutaza ngo tujye mu kazi, aramubwira ni wapi, niyo wagira ute ntaho najya. Wewe se ubu urabona wajyayo? Reba ukuntu hameze. Ubu ukuntu hameze urabona wakihandagaza ukakajyamo koko. Sasa rero ubu ngubu ikigiye gukurikiraho, ubu tugiye gukora imbere ya garage. Imbere ya garage turebe naho ukuntu byifashe. Tugiye kureba ukuntu naho byifashe. Urabona ugize gutya ntabwo ushobora kubona. Reba, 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 reba imbere ya garage, reba icyo kirundo gihari. Jesus Christ. Reba, reba, ndorera hariya hakurya, mureba pick-up ebyiri. Hariya hakurya mureba pick-up ebyiri. Imodoka yananiwe gusubira inyuma kandi ari pick-up. Ubwo se abantu rero mudafite, abantu badafite pick-up bo murumva ukuntu biba bimeze. Abantu batinye gusohoka, urabona imodoka ziracyaparitse, abantu nta bintu byinshi, nta kuhava. Reka rero twikomereze, twikorere akazi. Twikomereze, twikorere akazi vraiment. Reka twikorere akazi sha. Twikorere akazi. Niyo snow yaguye turayakorera twebwe. Ahangaha nta kwicara ubusa, yaba yaguye nyine ushaka uburyo ki utiyurira abatabishoboye nyine, ubakana ko ni akazi. Ni akazi ubu harimo bavandi, harimo vraiment. Turimo kureba rero, mfite agatiyo gatoya, ntago nabyiteguye neza, ariko nyine nta kundi. Nibyo mba mbabwira, kazi yoyote ni kazi tu. Akazi kose ni akazi. Akazi kose ni akazi. Biba byoroshye. Biba byoroshye. Rero aka kazi ndiho ndakarangiza ndi ku madolari yanjye 100. Amadolari 100 rero reka mvuge yuko ndi buhakore amasaha 2. Isaha si 50, uramutse ubonye ahandi naho h'amasaha 2. Ubwo amasaha 8 400 yawe waba utayafite. Rero ko biza gucamo rero. Turebe ko biza gucamo. Akazi ariko rero murabireba ahangaha ni muri leta ya Ohio. Ariko ubu ngubu wigiye imbere ukagera nka za Maine ho ubu ngubu imodoka yo ntushobora no kuyibona. Maine ho imodoka ntushobora no kuyibona, ariko ntabwo biba byoroshye rero. Murabona yuko ikigo ari nyinshi, cyagwa ari nyinshi, ntabwo byoroshye. Tubaretse rero ubwo ngubwo turakomeza tubabwire uko byifashe ahangaha. Yes. Mbega ngira ngo nkuko nabiberekaga rero mu kanya, murabona yuko nubwo aho navuye kubera yuko snow ari nyinshi, ariko murabibona nk'aha ngaha nibura ukuntu ikirundo kireshya. Urabona ngira ngo mpagazemo nshyizemo ikirenge, reka nze mbereke neza nshyizemo ikirenge ukuntu hareshya, urabibona do ubu ngubu urabona ukuntu hareshya. Ni uko nguko hareshya rero ndamutse nshyizemo ikirenge. Do reba hari aho utabona imodoka, urabona yuko ahangaha nagiye, ubu ahangaha nagarukirije neza neza ni kuri kaburimbo. Kuri kaburimbo rero y'imbere y'umuryango. Ubu ngize gutya ahangaha, mpagaze ahangaha nkagira gutya, Murabibona yuko ari umuhanda, ariko umuhanda utagaragara. Umuhanda rero ntago ugaragara, ntago ugaragara umuhanda kubera yuko snow ni nyinshi cyane. Snow ni nyinshi, dore hahandi naberekaga, murabona yuko nabo barunze ikirundo, ubukonje burabakubita, bahita bagenda, bahita bajya kuryama. Buriya barimo kunywa agakawa. Reba aho ngaho, reba icyo kirundo ukuntu kingana. Donc snow yaguye uyu munsi ni snow nyinshi cyane. Dore aho ngaho hariya mureba, hari ni parikingi y'ikibuga cy'umupira, ariko murabona yuko byaba ari parikingi, byaba ari umuhanda, byaba ari umukingo, ntabwo ushobora kumenya ngo parikingi ni iyihe, umukingo ni uwuhe. Reka tubifurize ibihe byiza, mukomeze abarimo kunywa agakawa, mukomeze muryoherwe, abarimo kunywa agacyayi, mukomeze kuryoherwa. Abafite akazi nimugoroba namwe nimuruhuke kugira ngo muze kukajyamo neza. Reka mbashimire. John, ndagusuhuje aho uri, ndizera ko nawe umeze neza. Ubwo uraza kutwa-updatinga aho ngaho muri za Indianapolis uko byifashe, ndetse nibiza kudukundira turaza guhamagara muri za Kentucky naho tumenye amakuru yaho uko byifashe. Reka tubashishikarize gukomeza gukurikirana gahunda za Bito TV. Caca Peter Clever Rutayisire, bye. This is B2 TV Show.